cyane nacyo nsaba nyine kintu kirangaha gihe umuntu batanu batazakoreza bagufata nk'umusazi mwana kujya mani murureka nk'uko uyu munsi wasugerageze kwifata nk'umwana mwiza nesitse muravukana wabyemera je yansobanuriye impamvu yatumye tigaragaza mu maso y'abantu kandi byo nanjye namvise ko iyo mpamvu ari nanjye ari ubwana nanjye bwanjye ntago nayo kwigaragaza ama na mpamvu umwe nshobora kumva igihe ataje ndwaye meze nabi ukarenda wowe unyitaho ubwawe nacyo dupfana twarahuye gutyo ariko uba hari mani Yo, what's up, it's your boy Monde, I'm just personal pilot, and I'm going to get to the game, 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 and I'm going to imirimo yawe ya buri munsi ukora Imana ikomeze yahaze ibitekerezo byawe Imana ikomeze byubakira n'ubucuruza Imana ikomeze iguhe abantu bazahugana mu bintu byawe bya buri munsi yahaze ibitekerezo byawe iguhe icyo wifuza mu buzima bwawe bwa buri munsi isaha magingo nishanye n'umukobwa mwiza cyane kuri kamera zacu za Kigali 250 kameramani aza kumwerekana ntabwo turamenya ngo ni muntu iki ariko araza kutwibwira turaza kumenya gusa njye wajya kumuhamagara kuri telefone nimugoroba yanyibwiye gusa byantunguye sinari nzi ko ashobora kuba ahari ngo nange maraza kubibona ku bantu baza kubyumva baraza kubatungura gusa nane byo mpamvu nishimiye kuvuga ngo katujye kuri kamera tuganire dushikize ibyo ashaka kudushikiriza reka nange ndamuha ikaze kuri Kigali 250 mukobwa mwiza urahawe ikaze merci uraza kubasha gufata kamera kuko ntabashe kugira ngo tuze kumva neza dore ko abana b'i Kigali mpamvu ufite kuvuga gake gake mwibebeje amakuru ni meza Nitwa Pascaline. Pascaline. Yego. Pascaline sobanura iki? Abantu batazisobanura bwanyu. Ni amazina abiri. Yes, no, ni izina rimwe Pascaline. Ni uko baba bahinnye bakavuga Pasi. Wicayeho kicaye ahantu, ikateretse ahantu wahengamye. Nucunga gato urakubita iki inyuma. Pascaline, nayo mbyumvisha nk'amazina, mbyumvisha nko Pasi, numva na Karine. Kwe kiwe tama zina wila fatanya kande ya tarabi Ya nituko Pascaline Ahubgo nuko Haro nirindi sari rinyo mwa Karine No narindi rinyo mwa Karine Ni Pascaline Hoya ndi kuyumva Yes Kumba kukuru kuri mwanezi Pascaline amakuru ya wese Amakuru ni meza Pascaline muzo musanzwe akurikije ku bantu wenda babonye bwa mbere nanjye no kamina mbonye nanjye nshaka numvire Yes Si unababwira ngo ukira Pascaline so ni umukobwa uraho nyine tuje ko ari imirimo isanzwe n'ubundi Iyo uvuze ngo umuntu uraho ubivuze ngo umuntu uraho uvuze iki So ni umukobwa ukora ukora akazi nyine karaho ngo akazi kose ngenda gakora nayifashe garure kuri nepande mu kanya nuko numbaza akazi kose ngenda gakora ni plastic irakubitisha iki nyuma n'utari wagiye kwita n'umuntu wagiye kubita nayibonye ihangane wicare gake gake utuje ndabizi biro ni byinshi cyane ngo umukobwa uraho ngo umukobwa ukora akazi nga akazi kose akazi akariko kose ndagakora havuyemo uburaya kuki se muvuyemo kandi umukobwa na gariho kiye yanjye kazi kariho kose uragakora havuyemo uburaya yes kazi akariko kose kabamo amafaranga ndagakora akazi k'uburaya kugakuyemo akazi k'uburaya ku bantu bagakora ntagara akazi sha ntago ari akazi pe ntago ari akazi gusa hari abumva ko ari akazi kuri bo bitewe n'imico yabo yes arakazarumva karakaze ko kimice yawe. Yeah. Stire hari abantu kabeshijeho kandi bagakora bicime. Yes. Bishye bakakora. Kubuza ngo nakakaze. Ntabwo ari akazi rwose ngiye nanawe ubwiza n'ukuri kare ntabwo ari akazi. Ubu ngubu biranze burundu ubuzima buranze. Habuze icyo kujya, habuze icyo kwambara, habuze aho kujyama. So iso finale ari ukugira iki ari ugukora uburaya. Yeah. Haba hasigaye ibyo bintu bibiri. Uyu munsi nudakora uburaya yes uraza gupfa wishwe n'inzara wenda umaze iminsi udafite aho kujya ama udafite icyo kwambara ibyo byo wabyirengagiza ariko inzara igomba gukuraho kandi uyu munsi n'uwa nyuma baguhaye amahirwe ya nyuma gupfa no kudakora uburaya umunsi wahitamo iki
nakoresha ibishoboka byose mu buzima ibishoboka byose byabyaranze je mu byo nakubwiye nta gishoboka kindi kiba gisigaye aho kujyama kwambara byo urabyirengagije byaranze burundu ntago biboneka none icyo kujya nacyo amashitsi cy'umuri cyarabuzwe n'umunsi ni uwanyuma imana iraguhitishije mwe ati gukora ubwo buraya no gupfa ahitamo iki nagenda agenda umukobwa agenda gukora ahubwo agenda gukora bya hatari nkazirega icyanyuma nagenda ubwo gupfa nabyo ari icyaha gupfa ari ubihisemo gupfa ari ubyihitiyemo nacyo ni icyaha urumva icyo gihe ntabwo ari njye waba wabyihitiyemo yeje pasi kameramani aza kutwerekana umukobwa mwiza uteye neza usa neza pasi abantu bamubonye ubwa mbere mufate nk'iki kuko jye wamamagaye wabimbwiye ndi mushiki w'umuntu n'uyu ariko abantu ntabwo bari babasha kubimenya nanjye mfite ikibazo nshaka kuza kwibariza impamvu ugaragaye kano kanya kandi wari ukeneye mu bihe bishize yego urinde ku bantu bakurikira kigali tufite ariko baho basanzwe bayikurikirana kuwo muntu ugiye kutubwira bo baramuzi baramuzi cyane nk'uko nabibabwiye njyewe amazina yanjye nitwa Pascaline nkaba ndi mushiki umusore witwa Eric ndabizi neza bamwe na bamwe muramuzi so ikibazo cy'amatsiko nari mfite ako kanya izo mpamvu nakubwiye ngo nanjye ubwanjye mfite ikibazo nshaka kubaza kandi n'abantu biraza kubatungura kuko nimugoroba umbwira ngo ukeneye ko hari ikintu nkufasha ukeneye ko hari umuntu mwagushakira nkabahuza ukagira ikintu mukorera yego wambwiye ngo banyitwa Pasi ntuye i Kigali ariko si wo mvukira ndi mushiki w'umukobwa witwa Eric y'umuhungu w'umuhungu y'umuhungu witwa Eric ariko ntabwo tuvugana ku babyeyi bose bavuga mu kinyarwanda bavuga gutya bombi bose mu kinyarwanda n'ibihe ntabwo byose ni kimwe bavuga ku babyeyi bombi ku babyeyi bose byose ni kimwe ariko ntabwo tuvugana ku babyeyi bombi ibyo byantunguye ntekereza kubaza ngo ese Eric twaramubonye ari ibibazo bitandukanye tubona ko ikibazo gikomeye cyane agwaye ndagupfa kugeza aho njye muzane iwanjye nkajya kumugwariza kuko nta kintu mfana nawe kandi uri mushiki uhari usa neza umeze neza ibyo bibazo nakeneye kubikubaza kuri telefone numva ntabwo byaba bihagije nifuza kuza kubikubaza turi kuri kamera kugira ngo n'abafana bacu nabo babyumvireho nabo byanga byakunda barafite ibintu bazakubaza muri komenti kandi tuzongera dukoresha ikiganiro ubasubize pasi kubera iki kano kanya aribwo ufashe umwanzuro wo gukenera kubona umusaza wawe Eric amaze gukira kandi wamubonye byanga byakunda bizi warabonye ibiganiro agwaye ameze nabenda gupfa so icyo navuga kano kanya ikintu cyatumye mfata umwanya wanjye nkavuga ngo reka ngiye kureba musaza wanjye Eric nta murabizi ko yari arwaye ameze nabi ariko hari ibintu yakoze bitari byo abantu benshi barabonye ko hari amakosa yakoze nyine impamvu yatumye utiyerekana mu bibazo bikomeye cyane ni iyihe so impamvu yatumye ntiyerekana muri ibyo bibazo byose namwe murayizi Eric yatereye umukobwa w'abandi inda hanyuma aza kumwihakana so rero urumva ntago nari guhita nigaragaza muri ibyo bibazo byose ubonye yatinda umukobwa wanda akamwihakana nawe ku giti cye nawe urabonye ko rirya ryari ikosa ariko n'abantu badukurikirana barabyanditse mu makomenti baravuga ati Eric wowe ujyamanye n'umukobwa anabyemera ko wajyamanye nawe n'ugiye kumwita igicucu ngo nta kintu kimwe wamupfasha n'uvuga utari mu ikosa ibyo bintu nawe bivuze ngo warabibonye nawe urabyirengagiza ubirengaho iryo ni ikosa cyane yakoze rikomeye cyane pe urumva wiwe yatewe umukobwa inda arangije aramwihakana so rero urumva ntabwo nari guhita nza nanjye nari kumva afite ikimwaro ariko mufite ikimwaro nka mushiki wiwe kuki utabyirengagije ibyo ngibyo mu gihe yari arwaye wenda uzamuha n'iryo kosa ari muzima ngo uze umurebe ntabwo nari kuza kumureba ahubwo ngiye nafashe ya mbere ndavuga nireka nze murebe kuki uhisemo kuza kumureba yakize kandi imbere yarwaye utaraje ese ufite iyihe gahunda mu gukenera kumushakisha ari ukubona yabaye muzima yakize so gahunda afite kumushakisha ni ukugira ngo mbe mubone nka mushiki we mbe namucyura mujyane mu rugo nta kindi pe nshaka yuko tujya mu rugo tugataha nimuwe umugiriye se kubera kubona ko ariko arabaho mu buzima bwo kuzerera nk'inzererezi yesi nimuwe mugiriye cyane pe
Ya, nshaka kumucyura akajya mu rugo, so akazi agafasha n'ababyeyi. Ese wari usanzwe wa muri Kigali ahagana he? So njyewe nayisanzwe mbi Kigali Nyamirambo. Ya. Mu bakobwa bose hari umukobwa twabonye yateye inda, hari uwundi babanye mu gihe gito cyane, hari n'abandi bicyutereshye. Hari n'umwe umukobwa n'umwe urigera ugirwa amahirwe yo guhura nawe mukaganira mu bagore biwe. So hari uwo twahuye nawe ambwira yuko yamwihakanye ariko sinabyindaho cyane. Eh none hari nabandi. Simbizi nago wamenya ngo ari n'igihe umukobwa rega kugereka inda by the way. Eh wangu wanjye ko numva ari mpfizi ya karere. Nago wamenya ngo ni ibiki. Be ukimbwira kuri telefone umwira ngo uramushaka. Gye ukimbwira ngo ni mushiki wiwe. Uri mushiki we. Icyo kintu cyanshimishije none kintera amatsiko yo kumva impamvu mushiki we aje kugaragara ruko mujama yakize kandi hari ibazo bifatika cyane. Tafuka ati nta kibazo hari nimero yari yampamagajeho y'ahantu ngo yaraye ejo ikindi nimero nezo ndayihamagara ngira Imana nsanga ari hafi y'abo bantu barabuma turavuga nabo bwa tesasa rero urabizi ko nta kibazo dufitanye waza mu rugo ejo ndagukeneye tukagirana akaganiro abakunzi bacu bagukeneye sinigeze umbwira ko ari umukeneye abakunzi bacu bagiye tufite ibintu abantu bifuza ko tuganira arambwira ati nta kibazo nzaza ugiye kugira ahangaha nawe ambwira ati ndi kuri moto niko ndaza ubwo naza kuza wapanze onire jambo baso wapanze uri mubwire mbere yuko wapanze wenda cyakuzanya nyamukuru iyi kubyo kimubona n'atugiko so mutimapanze cyanzanya nyamukuru uvuga ngo kimubona ngamenye n'amanyarwanda ikintu cy'ambere na minisita bitewe n'amusaba ko yaza tugataha tukajya mu rugo agasanga umuryango ese mbere hose ajya kuzerera mu Kigali gi bikino cy'umuryango uyu we ko umuryango yarabizi ka ofisi ye ukeneye kajya gusanga yes yarabizi ka afite uwo muryango ariko ndakeka nta bantu baba bafite aha mu hafi bamugira nk'inama hamwe wabwira akabyanga kuko abantu ni benshi cyane abantu bate gutandukanya umuntu ushobora kuzura mama we kumugira inama y'ubuzima bwawe ukamugira inama y'ikintu cyane amugirira umusaruro akanga kuyumva kanga ugikora hamwe yabyanga abyanze abyanze ndabizi neza abyanze nahita muteza famiye wamuteza famiye kaza kumwishakira ese ntago mwigeze mugira ubwoba kibona umuntu w'umusore wanyu ahuye n'ikibazo cyo gusa nka hatwite kandi n'umuntu w'umugabo ntamugeze mugira ubwoba ko bashobora no kumuroga kanapfa burundu twagize ubwoba cyane ku giti cyawe yubonye umuntu yahuye n'ikibazo kiramuvukana nimeza nubwo mutavugana ku babyeyi bose kikarangira agakira nta kintu wigaya wenda kuko akize nta ruhare ubifitemo urabasha kongera akajwi ndabizi yego muvuga gakene kugira ngo babumve bababone ariko nta kibazo uko wavuga kose baraza kukumva akazo kandi ko nagiye gukoza ugabo canke uyi nkumi no je fite umugabo rubana nawe yego je fite umugabo tubana zaka tubesha kuki wageze umugabo so kiri muto ntabwo ukiri mutoya byanga byakunda abantu bari kubara kino kiganiro baza kubyandika muri comment ntabwo urakwiza imyaka kuvuga ngo ufite umugabo wenda ufite nk'imyaka kuvuga ngo ndi mu rukundo cyangwa se mu minsi nzamugira haba ngo ufite umugabo ugiye ukabifiringa ntabwo iyo myaka ndi kuyikubonamo njyewe uramufite ok ba abantu batangiye kugira amarari ngo bagiye gutereta ngo bihangane pasi afite umugabo wasanga ubinsubije wibaza ngo ugiye guteta nanjye mfite umugore isubire uvuge ngo nawe mfite kuko ndabizi ubivuze wibaza ngo ngiye gutereta haje n'undi wabafatanya wanze kumbwira ngo ufite umukofi ko nta mugabo afite ngo ndagutereta nanjye mfite umugore ndabona Erika amagenda akeka yageze yesu bro ko ndebe nagutegereje ngo dukore ka kaganiro nkamona watinze mane byagenze gute byagoranye ahubwo
mani ngenda hageze bakakanya ndi kwibuta ugarakara kana ingiye mutu wari wabonye karakase eh urahagana nyuma protaye eh ni wongeze kabisunda hageze chingura winjiye mani harakinguye eh koraho kuri protaye harakinguye araje musaza wundi mwaheruka kubona na ryari ari muzima bwo mbere yaho mwaravugana mwamukanahura uraza kongera kaje mwaravuga mu buzima busanzwe twese urabona umuntu agwaye nawe uri muzima ninde yakuye kuvuga icundi ninge wakagombye kumuvugisha none ubwo kuki waragombye kuvugisha nawe yabyemeraga wumva yarahise acika tugata tubaje niko ndabona mu gatuza karetse ngo ikiganditseho shema ndetse na nyashema handitseho izina ryanjye ntabwo nafata izina ryanjye ariko handitseho pasi ari umukobwa twakundanye arangije nyandikaho kwita ko tumaze kwamana injira harakinguye mani nabwo ikwakinga umutima nabwo ariko byumva arangije tumaze kwankana yifuza kwikura bitagikunda arakinguye bro tumwira nsa kujya kumukingurira kamera mare kamukingurira kandi harakinguye eri cyane ntagari mani nabwo ngukuraho harakinguye mani karibu na abaye ntabyumvise wemeze gute se salama ndabona umeze neza byose umaze ni karibu rero tube tuganira kandi turi mu kiganiro umuze basi kuruka usuhuze musaza ntabwo yansuhuza ngo mbyemere ariko kuki mukunda ukize zura urumuramu bera numva nasoni mushiki wanjye akabaje narakize akaba yarabonye ibihe byose naciyemo ntaze ngamfasha akabaje narakize ubwo aje kugira ute mana uzi ko nza kumenya ko aragamba ntaje mbize basaga ngenda kumva se mwiki nyine Eric kintu kirangaha nyine kintu kirangaha gihe umuntu batanu batazakoreza bagufata nk'umusazi mwana uya mani murureka nk'uyu munsi wase ugerageze kwifata nk'umwana mwiza nesitse muravukana wabyemera gihe yansobanuriye impamvu yatumye tigaragaza mu maso y'abantu kandi ibyo nanjye namvise ko iyo mpamvu ari nanjye ari ubwa nanjye ubwanjye ntabwo nari kwigaragaza nta mpamvu umwe nshobora kumva igihe ataje ndwaye meze nabi ukarenda wowe unyitaho ubwawe ntacyo dupfana twarahuye gutyo ariko bahari mani subwo wumvaga nasoni basi nk'iminota 10 tuganire ikintu yifuza kukubwira reka ndamunganire gakeya hanyuma nari ndakabona ushobora kuzaba bibi nyuma iyo ngibi amushiki wawe yavuze ati reka nze ndamufashe abe yagera mu rugo atagira ikibazo kizamuba hari muri no Kigali nta hantu afise ho kuba nta gihe kuko abantu baguteje biriya bintu banaguteza n'ibindi ariko bibereye ari wanyu mu ntara kuko we yaje abishaka nta kintu ibibazo bazahura nacyo oya arumva ndumva nta kintu yambwira rwose kubera iki se tumujinya n'agahinda ariko urazi ukuntu nanganaga reba ukuntu nsigaye ngana fasha ndakwinginga wese kutamfashije igihe nari ndwaye nayo imeze nabi wari waragiye hanze se yumva nka mushiki wawe kubwire n'impamvu kandi nago nabwo iyo mpamvu uri bumbwire iyo mpamvu uri bumbwire nka yumva ni nyine mwumvirize wumve impamvu bahise n'ababyeyi bakubujije ntabwo ari ababyeyi bakubujije pe nanjye nahuye n'ibindi bibazo byatuma niruka muri iki gihe n'usereke kwibariza mbere yo kugira ngo gwarashe zibone n'ibyo bibazo zose mwavuganaga uyu se hashwida yambeje nzi ko yagiye no muri Amerika iyo atakiba no mu kibazo nawe rero iri icyo zigaye ubeshe kwanyetse na message ibyo mwandikira rero mbere yo kugira ngo message njewe turebe izo message ishaho yereke shaka kubaza aze kubizi njye hari telefone naherukaga hari telefone yigira ko unyibonye vuba yambwiye imbere yaho gwara ni imbere yaho nyine nararwara neze yo ndwariye kuki ataje gandeye nta kindi mbabari runyumve Eric ndabikusaba nicare mwumve ubwo busutwa bwa umbwe nta ruho busutwa reka Eric rutangiye wangana ngo ukeneye kwicara nawe cese nta ngo ufuza kumona kubera iki nigiye kibazo wenda nka mufitanye kibazo twadufitanye simba ari mushiki wanyi ko kavuga nga nkunda nibiki akaba yarabo okay nta guciyemwa ugiye jambo uvuze niba mushiki wawe koko ntabwo ari wese ko numva ushirikanya sha ntabwo ari we bitewe no kuntu banereranije bagutanye gute mbese babona ndwara nkageraho
nifuza n'umuntu waje umana gakoma namubura akaza petit frère wenyine naho muri umuhungu ntagari kimwe n'umukobwa ibintu yambwiye ngo byatumye atakugeraho wenda nk'umuntu wabyumva ariko nanone ugasanga ko nubwo wa uri umuntu wa ibyo wakirengagiza ariko umaraso muva hamwe kaba waya ariko muri wabura umwanya wo kutaza basi ukabura n'umwanya w'intumwa cyangwa na message cyangwa unamamagara umwanya wa message zo guhamagara ukicyagiye wari umeze nabi gusa hari umuntu wo guhamagara kuri telefone wabashe kuba mwavugana ko urimo kumurenganya yirone yavuganaga na petit frère kandi nawe igihe twari turi kumwe bari kuguhamagara akakuvugisha wenda gihe cyose n'amazi zanjye yarafite ntabwo ari kuzishakaga zibure ari kuziburana uri kubeshya gihe cy'umwibariza noneho agusobanurira icyo wifuza agusobanurira ubundi nawe arasakunda gatubwiye ikintu yaje gushakira niba murajyana mujyane aka ikintu namubaza arumva ni gute urumva ni gute ndwara amezi agera muri angahe ari waza kundira nyine atara gusubiza gato ntago muciriye mbere kugira amazi cyazo gutengwara wewe base wo ibyaje kuba mbere utinduriya mukobwa akabazo nkabiriye wigeze wavugisha nka family ati giyewe natinda umukobwa kandi navye nako najyamanye nawe ariko sishaka kumufasha umve family n'ama kugira mbere kugira ngo mubwire ngo ni igicucu ya mukobwa n'ibiki n'ibiki ubwo icyo kintu wagihera he sasare yero bwo reka gusubiza nta kibazo kandi kamatsikana n'ifite So ngiye ikintu nabwira umusaza wanjye ibintu ari kuvuga ngo kubera iki ngo tutamuhamagaye we yarafite ubwoba bw'ibintu yakoze nta nubwo nimero yiwe yari iriho rero ngiyewe kano kanya nkaba narimfashe akanya kanjye ko kuvuga ngo reka nze murebe so tujyane mu rugo nanyemerera anyumve nka mushikiwe yuko mbe musabye pe kuko nange ibyo byose mba narabikoze mbere yaza kuba afite telefone umuntu akajya mubona ariko yareragize ubwoba bw'ibintu yakoze mba narabikoze nka mushikiwe yitubeshya ngo ikibazo wabwiye ngo impamvu utamugezeho ikintu nyamukuru wabonye yabasebeje nk'umuryango wabo ngo urifuza ko aza no gusaba imbabazi umuryango kuba yarajyamanye n'umwana w'umukobwa kanabyemanga ko yajyamanye nawe we agahita anagiraho akamucyurira akabura ngo kuki we waje uje kundeba bikanagiraho nk'utera inda urumva ufite ubwenge akanatuka na famiye y'uwo mukobwa kanabyemera ko yajyamanye nawe icyo kintu nacyo wambwe ko kiri mu bibazo byatumye utamugiraho ngo wanze guseba byaba ari byose nawe ngabyumve yego nibyo nanze guseba Eric ngo yanze gusura bivanye n'ubujye ngo yatendura mukuga n'ibiki n'ibiki ngo kamwihakana kandi wabanje umwemera warageze ukamwita umusazi n'ibiki n'ibiki icyo kintu cyatumye ataza kongeraho se nuko nawe icyo kintu ugitekeje umva atari ikosa mbe kugira ngo barenganye nabo nyine wenda ni ikosa kuba narateye umukobwa inda nkamwihakana icyo kintu sinavuga ati ni igikorwa cyiza kuba narihakanye umuntu ngo bumagare umurugo mbabwira ati ngiye uri ke nateye umukobwa inda ndamwihakanye none bankoreye ibi ese ikintu nari guhinguka mvuga ariko se nimba barabibonye nimba bafite umutima wa kimuntu bari gukoresha uburyo cyo bavuga ati ntabwo twateranira umwana wacu yatumugereho se mwakiriya gihe nago nta muntu wigeze ugomaga mu famiye yawe basenga kugira inama utaragwara ariko bazi ko icyo kibazo gihari ndakurahiye hari kiriya gihe nari ndi nyakamwe none dore mbaye babiri tubaye babiri ari uko nyeze kuki mutamuhamagara mutageze no mumuhamagara ngo ugire inama wenda yabe yakemera telefoni ye ntabwo yari iriho yari afite isoni z'ibyo yakoze yesi ayivanaho yesi yesi avanaho telefoni yari afite isoni z'ibyo yakoze so kano kanya rero ngewe nkaba nifuza ko ikintu nifuza mu mutima wanjye yaza tukajyana mu rugo akajya gusaba imbabazi ababyeyi tugaterana nk'umuryango tugakora inama y'umuryango so agasaba n'imbabazi umuryango kuko yaradusebesheje ese Eric iyo ubonye wenda nubwo nta kintu yagufashije se ngajya bikini bike ukabona ko yafashe umwanya wiwe agahe ibyo arimwo akagushakisha atazi ngo ndakubonera he akavuga ati nifuza ko tujyana mu rugo niba ngombwa ukumva ufite umutima w'umuntu uzi ubwenge we wasaba imbabazi famiye ko warayisebeje kuko famiye ntizabasha kujya kugushyikira kuri bariya bantu bahemukiye baterinda umukobwa wabo ntubafashe ukabita abasazi famiye yawe niyo ugomba kujya kubijyamo atari famiye yawe bigiyemo biriya bintu ntabwo bizacamo ntabwo bizajya ku murongo kuba afashe umwanya wo kuza avuga ati reka nkugire inama ngo tugende no guherekeza n'itike tuza kugendera ku mufuka wanjye nta kibazo nta gaciro wamuha kano kanya kugira ngo utangire uvuge ngo ntabwo nkumubona ngo ntabwo umukeneye ntabwo ibyo bikeneye bikeneye n'ibyo agaciro ndakamuha kuba yitaye akavuga ati reka ngende ndebe musaza wanjye ndebe ko byabihe
yari arimo byamuguye neza cyangwa atameze neza cyangwa ameze neza mu kimwe ugatereka mfata umwanya wanjye ngende murebe nanamukire mujyane mu muryango igikorwa cyiza pe ariko hamwe ndamushimira hari ndamugaye aho kumugaye gato twaretse basi dukurikira aho kumushimira ko aho kumugaya nawe aho yakugaya ni henshi cyane naho wamugaya ni henshi ibyo ngivyo reka tubifate nk'ari kimwe ku kindi Pasi mbere gufata zino gahunda mu rugo iwanyoro wabwiye se ko ufite gahunda yo kuza kuganiriza Eric mu gatamu rugo kagira icyo muza kubabwira Yes mu rugo nari nabibabwiye mbabwira ko ngiye gushaka Eric so anyemereye rero twagenda abona na family yamwiteguye kuko yari kumbi umwana wabo Yes Eric kugira ngo dusoze kino kiganiro na masaha ageze kure tuye ko twajya mu bindi ibyo akubwiye ubyakiriye gute yo kujya mu rugo se kakanya nago niteguye kujya mu rugo kabanze chake dore ko ndabonye nakazi gukora iki ubu ngubu nabonye akazi kano muri company y'isukari ukora iki ukora mu iki mu ruganda w'isukari mu ruganda w'isukari hankubuze kinshi cyane ushobora kuba uhingura isukari ushobora kuba hajya mu mugago w'isukari akoresha ibisheke ushobora kuba ubitonora njyewe ushobora kuba ubyikorera ubizana ushobora kuba ipakurura ushobora gukoresha imashini bari kubikwigisha amafaranga yose kujya kubyiga yakuye he oya ni umujama wanjye nyine avyatereka ariko ufite n'imidisha no kuba wigize barigize gufuka se Eric none se kuki umva ko ukurangabina ikara kugira ngo wabonye akazi kandi akazi na byose ubuzega buzi buhoraho ariko icya mbere we yaruje tubanze ducunga n'ubuzima bwacu zo dukeneye gukora ubuzi dufite ubuzima tebyo pasi niye jambo amubwira mugiye gusubije ko ngo kumva ko ibyo byakuzanye tekera kinaka ko mubikora So ijambo nabwiye Eric ngewe ikintu namwisabira ibyo yakora byose uko byagenda kose ndashaka yuko tujya mu rugo akaza agasanga umuryango agasaba imbabazi umuryango kuko yarawusebeje ibyo yakora byose agerageza nanjye icyo nakubwira icyo wakora cyose nta cyatsubiza mu rugo ubu ngubu aka kanya tuvugana nta muryango mfite na famiye mfite uko kanya tuvugana rwose ibyo uko wakora ibyo ngibyo reka ibyo sinasubira mu rugo yewe ibyo ngibyo umuryango uragushaka uragukeneye oya nacyo nyeneye mu kuko sinigeze nkumenya sinigeze na ubona mu buzima bwo narindimo urumva kandi kiri tukomeza kuvugana pe n'ese ubwo reka n'isemo gucumuka se mana we Eric mana ntukayikomeze mana kugora mana urutekeze Mano kugiye se bro ndagiye mane niye nigire mu kazini wakaze banesha umwanya w'ubusamane ngiye na famiye mfite ubu ngubu n'uko niko gacira umwanya ngiyemeze nkaho ndi nyakama mane ariko gacira umwanya mfite na urumva umuntu umuryango wa mbere ni wowe wowe wamfashe nyine ariko byanka byakunda buriya iwanyu ni wanyu mane wanyu ngiye nako twabonemenyanya ukuze ya mane mu rusi byo ndireka mbanze nyene nihugireho mbanze nuze numva ko nagize famiye n'ese ko yari yagize mu yavuga ati wenda ibintu byamubaye ushaka kongera kumubaho reka twereze tumufashe akiri kundi buna nabonye isomo buriya abantu bose soma mana reka nigire ikibazo niba ari uko byakiriye buriya nabonye isomo nta kintu bitwaye rwose aca umugani mu kirundi ngo nyanka kubwirwa abwiwe ruka amaso abaye umutuku pasi ndabona rero musaza wawe reka arakenera kumva ibintu mushakira sivyo ntanuga nabibaye agaciro icyo umuntu rero cyakubwiye agiye kano kanya niba murugora wa mugutumye wabwiye ati ya byanse cyangwa se sinzi we urukumva ariye gahunda yawe wenda ikurikiraho so ndumva naniwe pe ndananiwe ndananiwe nta kubeshya ni uguhamagara famiye nkayo babwira uko byagenze ababwira uko byangendekeye tugafatanya nk'umuryango twese kugira ngo turebe ukuntu twamugarura mu rugo So reka tumire nk'asoza ikiganiro giye ku giti cyanjye bakunzi badukurikirana Pasi wenda nawe yarakoze ikosa kuba ataramugeze ngo nuko ngo yakoze ikosa Eric ariko amaraso yaba ari amaraso yawe ariko nanone Eric niba ari umuntu kandi impuhwe bamugenda azumva ko ibintu byamubayeho bifite kongera kumubaho kuko ikibazo ikosa yarakoze ntabwo ryakosotse ubwire mwadukurikiranye gatanu gatanu ukomeze mutugire inama muri comment mutugire inama icyo nzakora nzagerageza ngira muganize Eric igihe azemera ko wenda mwajyana iwanyu nanjye nzabaherekeza ko nanjye mfite ibyo namufashije tugende baganire na famiye yanyu natavyemera ubwo ngubwo tuzitegura uzabigiye ko akora umvane yo gahunda yiwe wewe wadukurikiranye gatanu gatanu uragaciro ntangere cyawe cyawe